Nzazabikora umutipe ari mu ijuru. We Kazizi, Kazizi, bite waramutseho? Mba nkubaze. Ese kumi ni wowe? Mwaramutse. Amakuru yawe? Ntabwo ni ukuri ndawe kungendereye se kandi Mfite bitakenewe. ikibazo, reka mfite ikibazo. Hari akantu kugutira. Kise kandi noneho. Inyota y'itabi yanyishe, ndagira ngo uryarukire ku muhanda. Inyota y'itabi se urashaka iki? Urashaka se icyo kurinywesha? Urashaka iki? Niba ari ikibiriti. Oya, ntega amatwi wumve. Ndashaka unize ka kantu kariya bapfuka ku munwa. Bari kunywa itabi se? Bashyira ku munwa. Oya yewe, ngo ni agahomamunwa, yewe niko nshaka. Agaki? Agahomamunwa. Akagumana agahomamunwa wenyine. Njye ntabwo njye nkubwira ko nta gahomamunwa mfite. Agahomamunwa ze ni agaki? Ngerageza njye ku muhanda shanje ko nabona agatabi. Aka ni agahomamunwa mfite yewe. Ahubwo gahomamunwa se? Niko bakita akabashyira ku mazuru ngo umuntu atanduza undi. Nagumina bakita agapfukamunwa. Ntabyo mbamenyereye si. Bakita agapfuka. Ese ninde wakubwiye ko agapfukamunwa bagatiza? Cyangwa urwara we ntabwo ari ngombwa kugira ngo abantu Ariko ubundi Aya meza atari akanyu. Hakora ukunama. Wabonye amafaranga yo kugura iherena, ubura amafaranga yo kugura agapfukamunwa. Ngashakira igifite amafaranga, ese nzarijugunye? Ubwo urampa bibiri. Ndwanaho nta anywa angahe? Ntabwo mpa none. Si gutungurwa, ntabwo nakaguza ayanjye. Ntabwo mpa nyine, nzayaguha n'inyabona. Aho ngo ukopa ibiki? Ubu muri iki gihe turi mu gihe cyo gukopa. Warwanya umwana wa mama. Niba udafite bibiri igendere. Igendere rwose. Ntabwo nguha. Kareka iryo tabi, ndemera ndireke, sinagira ati ntabwo nari ngwizeho umuntu ugafite. Ariko niba ngafite, wari wumva nza kugutira iherena? Cyane nabyo uzankenera mwana, ntizi. Kuko wariguze, wigeze wumva njye nza kugutira iherena? Ntizi gato basi, ngende nshaka. Akagenda sha. Cyangwa urwana umwana wa Rwose mama. ntako ngutije. Ndagafite, utagira ngo ni n'aka utagira ngo ni n'ak'abandi basanzwe. Dore ngaka. Kugeza hino ndebe. Nagakoresheje mu isogisi nakuye muri Zayire. Urumva? Kagenda. Isogisi nakuye muri Zayire rwose. Ubwo se ubundi bwo Ryari ryarapfumutse gutya imbere, barangije Ubundi bwo barakabura. kanyweye? Batagakoraho kanyanduza. Wambara ukangiza kwiga. Ujya wigira ngo ntabwo nzi uburyo bakirindisha. Urayishanze, reka nikomere. Aka ngaka ubu ngubu karandinze. Nyine ntiza ndagushakira akantu. Utagira ngo hano mu nzu Simita njyewe ntabwo amasuku. yansangamo. Leta ntabwo. Ahubwo niba udafite bibiri ubundi wakwigendera. Mpa bibiri nkaguhe. Babarira. Ngo nako nkagutiza nta nubwo ntabwo. Andika kigende nzaguhisha. Cyaka nisubire mu nzu, ngo ntabwo ngiye kuri ntabwo nakira polisi. Ndakwiyandikisha kuri botike. Reka nigendere sha. Ntacyo kare ubwo nanjye sinajya ku muhanda, polisi ntabwo nayikira. Nzaba niwe ikindi gihe itabi si ngombwa sha, ntabwo yose itabi ibonye.